Nkubwire wa mugabo we. Ariko se wajya ugabanya amahane? Wari we, ari ubundi ari wewe nanjye wagakwiye kubabwira undi muntu. Komoka vuno muheto mwabana, igihe mwansakurije mukambuza kuryama koko, mwagiye mugacura amarozi ko haryamye umugabo wanjye? Mbwira, urumva urusaku mufite hano? Mbwe ngo singasinzire, noneho nkongera gutya bone to wa mukobwa ari kuva waza, washyana ry'umukobwa ari kuva waza muri uru rugo, sinigeze mpumeka, sinigeze ngira amahoro. Ntujya undorera. None se ni njyewe, si uyu mukobwa? Sinkirya, sinkiryama. Umwana wanjye nawe ameze atyo, arahagaze. Mukecuru, nkeneye ko uza ugakuramo nyabingi washyize muri uyu mwana wawe. Nta nyabingi ziri hano iwacu, uri kumva? Asubire iwacu, iwabo mama. Cyangwa se washya nawe ugende umpere umwana amahoro. Kabiranya niwe dukeneye, ndi hano kubasekesha ndetse no kubashimisha, abakuru ndetse n'abana bose baravuga bati Kabiranya ni wowe uvuga ukabwira bose bagaseka, utuma umunsi w'abantu ba mwiza. Ye Kabiranya, oh, ni njyewe rwose ndi hano kubazanira ibyishimo. Iyo mvuga umutima uraruhuka, iseko ryanyu niyo ndego yanje. Ye Kabiranya, oh, Kabiranya niwe dukeneye, dushimishwa n'ibyo avuga, uduha ibyishimo buri munsi. Ye Kabiranya, oh, Kabiranya niwe dukeneye, ndumuseke mu mitima yanyu. Chabira, Chabira. We. Nawe mwana, ntutewe n'amazi, ndi kumva umugongo umaze kunanirwa nawe. Ko nawe rero mama. Ati Iki? Ndajyana mu nzu, ndumva amaze kunanirwa umugongo. Ako mama, njye mba nkubwira byuze ujye uzashaka umukozi. Ngira bari ibintu nzajya mbivamo byo kwirirwa rero amazi imvura igwa njya kureka. Ukeneye umukozi? Icyo ngwino hano, yazane mu nzu, ndaje tumushake. Ngwino, yazane, ndaje tumushake, arangera we umukozi. Ako mama, nawe rwose umukozi rwose ukwiye kumushaka mpamvu. Ngwino hano nkubwire iby'uwo mukozi rero. Aribonye, banguka, ukeneye umukozi. Yeah. Ngira ngo reka nkubwire, ntabwo njye nshobora kuzajya nkora akazi ko mu rugo kose. Njye rwose ndi umwana umwe w'ikinege. Kundeba nabi, njyewe ibintu mba ndi kuvuga sibyo. Mama, ninjiye. Ntabwo ndi kukubona neza. Ngo ukeneye umukozi? None se kundeba nabi, dukeneye umukozi, nongeye uzajya nkora ibintu byose? Umwana umwe w'ikinege koko aravunika. Mama nyirakarote, ukeneye umukozi desi. Gomero ni amavunja. Umva rero nkubwire wa muhungu. Ubu reba, waba uri ikinege, waba uri igiki, ndanaguhaze muri uru rugo. Narakureze, ndakuvunikana, nguha buri kimwe, ntacyo ntakoze. Aho ugeze no kuba utabasha no kunterurira akabuni kamwe ngo ukinjize mu nzu, umugongo ugiye kuzarinda iyo usohokamo, ngo ukeneye abakozi hano? He, gira ushake umugore, ubwo urakuze. Yewe mama rwose, ikivuze cye nicyo rwose. Yewe, nari nkeneye n'umugore mama. Buriya uba ureba kure. Ii, bajya bavuga umuntu mukuru rwose aba ari mukuru. Ubu urabibona rwose ko nkeneye umugore, ndamukeneye pe. Yewe, ahubwo se mama, umugore rwose ubu umuntu yahita amushaka muri uku kwezi ubu? Aho berege hoha. Aho ubereye igihore rwose, umugore nta kibazo, bahita umushake, mbese bagushyize igorora. Mbese? Uramushaka se? Ubwo ngubwo wari bwamenye n'uburyo umwana w'abandi yaza ukabana nawe? Ukuntu se mama Ubwo bisobanuye ko wigeze indaya. Kandi ujya unyumva se mama, indaya waba? Umenya ute ukuntu umuntu yashaka umugore wa mwana we, umwana we ejo mu gitondo? Uzi ko mbona none uri umumama, nzarinda mfa nadashatse se? Bivuze ngo ubwo ujya ubona nyine, ujya unyumviriza rimwe na rimwe, ujya ubona iki? Nta kintu njya mbona, ariko nyine wenda mba numva nyine nanakuze, nta kintu njya mbona. Urabyumva, babyumvira Oya, ariko hehe? mama, buriya rero Reka. Reka nanjye nshaka agapimo nkushyireho, ndebe niba ukuze. Ibiki se ugiye gukora? Baretse, sinzi, nshaka agapimo nshyireho niba ukuze. Mama, Ewe. mama. Ewe gamana. Ewe, ewe, ewe. Urakuze sha. Ntuzi icyo giti ugiye kukinkubita mu mutwe. Urakuze di. Urakuze, ngaho tubwire. Ubu mfashe iki giti nkakirambikanya gutya n'iyi ntebe, nkoze ikihe kimenyetso? Cyo guteranya. Atsinda cyo guteranya bande, ntiwanabona ko ari ikimenyetso cy'umusaraba? Ubona rero ubu ugiye mu guteranya we. Nta nubwo wabibona ni icyo guteranya shenge. None se mama, niba ufashe igiti, intebe irambuye, ukarambika igiti, urabona atari ikimenyetso cyo guteranya, plus mu rurimi rw'amahanga? Purafu. Plus. Yewe gapurafu we, abatarize se maye guteranya, urateranya, uteranya imiryango. Ako mama, njye nta byo guteranya imiryango. No se ubu ngubu kuba nazana umugore, njye guhora ndara njyenyine rwose nabyo ntabwo, wapi, si wose ubimbwiye ubundi. Yewe mwana, uravuga ibintu byo kurara wenyine ngahita numva gusohoka iraje mu mugongo. Hava, ariko mama, twagiye ureka ibintu nk'ibyo, nk'uri kugira ngo ikibazo cyanjye kirengagize, njye rwose ntabwo ibyo nabyumva. Tugenda ubanzanira irandobo hano, iyo nzanira irandobo y'amazi dutahe hariya hanze ubundi. Mama, njyewe wishaka kunjijisha, ureka kwirengagiza ibyanjye ndi kukubwira. Njyewe ikibazo cyanjye ndagifite, cyumve. Naho ibyo kuvuga ngo iki, ngo bakumviriza ibiki se, wenda cyakora ko rimwe aribwo naje ngiye hanze nkumva uri kuvuga. Kandi ibyo ndorera hasi ubu ngubu ngize ngo bajya bavuga ngo bavuga ibigonda. Ariko mwana, ariko wa mwana we, hajya ngo ushaka umugore mwana we, iyi ndamukwemereye, nta kibazo, sibyo? Ndamukwemereye, turaje ubwo ngubwo. Dore impamvu rero mwantange biba binsekeje, mba nibutse ko utazi no kwigurira ipantaro, nkavuga ni se ubu umwana w'abana azamuzana atazamugurira n'ikariso? Yewe. Akoze umuntu wambara agiye kugura ikariso muri botike yavuga ngo umuntu w'umugabo. Ayiwe, niko. Ariko mama, reka wenda utanjijisha, reka tubigarukeho, ko njya nkunda kumva wahimbawe. Rega kamana, uri kujya uvuga wagira ngo ari ejo nanyuze ku kashuri k'abana. Yego, namukwemereye mwana wanjye. Mama, Nyine winjijisha. umva nyine, namukwemereye. Oya, narabyumvishe, reka winjijisha. Namukwemereye, dore ba basore bagenzi bawe baje kukureba. Genda barebe ye ye. Kutaryama se ukaza hano? Ese kuri uhagaze hano? Ndumva nta bitotsi mfite. Ku buryo usaba ikoka ugahagarara neza neza muri iki gicuku. Rwose mbabarira pe, njye ndumva nashaka kuryama, genda wiryamire. Possible ntabwo ushaka kuryama kubera Kubera iki? iki bidashoboka se? Njye ntabwo ndumva nashaka kuryama, harashyushye. Uri bukuremo imyenda, nta kibazo, ntumuyobozi. Wabaye mpaye amahoro nkigumira hano. Hey! Ubundi hano haba nyabingi cyangwa? Ako ntundumiwe, ese ushaka no kunkubitira iwacu? Ariko njye narumiwe pe. Tekereza we. Njye sinigeze. Hano haba nyabingi zikongoza kurara uhagaze wa. Mbese ku buryo njye iwanjye nashobora kubyuka ngo njye hanze mfate n'akayaga? Wenda ko nanze kujya hanze, wenda najya n'ikintu murirana iyo nacyo kikamena n'umutwe. No guhagarara hano muri salo bigutwaye iki? Wajya ukaryama niba ufite ibitotsi, ntabwo ndi gusinzira. Umva rero nkubwire, njyewe Ravunesi, ntabwo wanzanye ngo njye nirirwa mbundaraye muri kiriya cyumba njyenyine, urumva? Ariko N'iwacu nararyamaga. Mbese ushaka kundyamaho, wajya ukaryama buri harwa natwaye? Ntabwo natwaye pe, ndahangaha muri salo, genda uryame. Kandi reka nkubwire wa mugabo we. Ariko se wajya ugabanya amahane? Ari we, ari ubundi ari wewe nanjye wagakwiye kubabwira undi muntu. Komoka vuno muheto mwabana, igihe mwansakurije mukambuza kuryama koko, mwagiye mugacura amadozi ko haryamye umugabo wanjye? Mbwira, urumva urusaku mufite hano? Mbwe ngo singasinzire, none ngogera gutya mbone to wa mukobwa kuva waza, washyana ry'umukobwa kuva waza muri uru rugo, sinigeze mpumeka, sinigeze ngira amahoro. Ntujya undorera, none se ni njyewe se uyu mukobwa? Sinkirya, sinkiryama, umwana wanjye nawe ameze atyo arahagaze. Icyo yaba ashaka kumbuza amahoro yanga ko niryamira. Niko wa mukobwa we, waje uri umuteramwako, waje uri nyabingi, waje ufite ibyo kwikurizamo hano, waje ushaka iki? Ariko ubundi reka mbanze mbabaze neza, murindo iyo avuga ngo ndeho ndamubuza amahoro yo kuryama, ubundi yanzanye hano azi ko nzandara nanjye mpagararanye nawe hano umukecuru. Ariko washyanwa nawe, nari narakubujije, nari narakwihanangirije, ahubwo we si koko mumpe amahoro basi niryamire, Niko wamvuna muheto, ubundi wajyaga ku ubu mbese abantu bajya ku Mva rero nkubwire, sinkeneye ko njye njya kuryama njyenyine. Mukecuru, ugenda uryame, nanjye ndamujyanye agiye kuryama. Ujyana hehe? Igihe ujya kuryama nagure ntabwo nigeze Mwanze mwumva ibyuya, nimutuma ndyama, nimutuma nywa amazi, nimutuma ngoheka. Yewe Yezu we, nari narakwihanangirije Umbwira se, umbwira, ntabwo njye, ntabwo ari we wabinyemereye ko muzana. Yampaye amahoro ubundi cyangwa agasubira iwabo. Subira. Kumbe munzana byari akagambane, eh? Ariko umukecuru, uri kumva ukuntu uri no kunyuzamo nawe ukabwaho ukantuka, eh? Nta soni, ashigikira akagahungu kawe k'amafuti. Njye ntunsuzugure cyangwa ngo unyubahuke. Njye niba ibyo uri kumbwira byo kuryama, njye sinshaka kuryama. Umva, icyo mbasabye ni kimwe: nimugomeza kumoka aho ngaho, murasohoka mumvire mu rugo. Mukecuru, nkeneye ko uza ugakuramo nyabingi washyize muri uyu mwana wawe. Nta nyabingi ziri hano iwacu, uri kumva? Asubire iwacu, iwabo mama. Cyangwa se washya nawe ugende umpere umwana amahoro. Umva rero, uraza ujye kuryama cyangwa se unyishyure iminsi maze hano, nanjye nsubire iwacu ntaye njye kuryama. Umva we, bambwira ngo tujye kurya, uraryama se? Niwe buriri uryamaho wantumbaga nawe mukobwa we? Niwe buriri uryamaho sike we? Aho ubundi uba umugabo, uba akagabo w'igiki? Aho kujya njyewe, reka nkubwiye, njyewe ntabwo nshobora kuza njyewe ngo njyane nawe mu cyumba. Ubwa mbere twarahuye. Mbona Nyuzwa ahantu bari. Winjyana njyewe, winjya Mukecuru, ndamujyanye. Ujya kundyamisha ku ngufu njyewe. Ngo ndimo ndagusakuriza, ndagusakuriza se? Ntagusakuriza se? Aka gahungu kawe kaba kadashoboye kuzuza inshingano zako. Njyewe kugeza aka kanya, njyewe ntabwo nzajya nirirwa nzunguza inkoni mu kirere. Mukecuru, wari uzi n'ikindi? Mukecuru, wowe n'umwana wawe muratinyutse, murashaka kumpangara, mubona icyo mwanzaniye hano ntanakibona. Wazanywe n'iki se? Amaguru singaye yafata, usubire iwanyu. Rero reka nkubwire, sibyo? Dore mama nawe naturetse, gabanya induru udakangurana papa. Mukecuru. Waretse guhamagara, uramuhamagarira iki? Bo sagiye, aragiye. Ntumbwire ubusa. Buretse nyine ubuze. Ntabwo ari wowe, n'uyu mukobwa ndi kubwira. Buretse nari ngize ngo ninjye ubwira, ngo niyo kugusakuza sha, so. Wimbwira ubusa. Buretse. Njyewe. Buretse nkubwire, buretse. Ikigaragara ni uko utari umugabo, sibyo? Uracyari umwana ukeneye konka nyina. Ngiye kukwereka uburyo ugomba gusubira ubwanwa. Zana hano ubu bwanwa bwawe, muhere kuri rimwe muka. Mama! Ceceka! Kamera kangoyi, vayo hano, nta soni, vayo ibyo. Ndagukata ubwo bwanwa bwawe ku buryo uri busigare nta namba usigaranye, nta soni. Ma. Vayo hano, vayo hano, vayo hano, nta soni ngo uri umugabo. Ndakubwiye ngo uri umugabo. Ceceka! Uremera kuba umugabo noneho? Uremera kuba umugabo? Eh, Ikibazo cyawe ni kimwe. Ni ikihe? Rero. Ni ikihe? Njyewe rwose wambwiye ko uri isugi, nsanga ni ukuzunguza inkoni mu kirere. Ceceka! Umva nkubwire, ukumva? Njyewe nta mikino njyaravuye sigo. Umva, hano hari Ma. Nyoko uramuhamagara mwese. Umva nkubwire, sibyo? Ngiye kugukuba. Oya. Ngiye kugukuba n'uru rwembe. Oya. Ngiye kugukuba nkukuraho noneho. Umva, birambangamira kubona mu bwanwa utari umva, ugomba gusubira ubwanwa. Oya mama. Urabutega? Mama, oya, gare ndabyemeye. Uremera kuba umugabo none, ukuze inshingano zawe? Umva rero, ndakubwiye ngo ntuzane ibintu by'imikino hariya mu cyumba. Ndagufata ngo uharagate, niba na ngombwa n'umunwa nywuceho. Ujye mwiha inshingano mushoboye mwabagorwe. Nawe mukecuru, umva, nubizana muri uru rugo we ntabwo uzandongora po. Naraje nje nta soni, ngo hajya ngo naje ngo ntari isugi, niko kavuze. Uduha ibyishimo buri.